Ubigenze ute iyo ubuzima ufite ubu uburambiwe? Ndabasuhuje bitewe naho muri hose mwaramutse se cyangwa mwiriwe ikaze ku rubuga uri uwagaciro uyu munsi ku cyumweru isaa 8 umunsi mwiza cyane aho ndi aho akazuba kakiva ubushyuhe burahari ni byiza cyane nabyo tugomba kubishimira ubuzima ndashimira uwiteka rero kuba ampaye nanone amasanga nkaya ngaya amasegonda nkaya ngaya kuri uyu munsi kugira ngo ngire icyo mbasha gusohora gishobora gufasha abandi bantu bagenzi banje gishobora gufasha abandi bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se ari abanyarwanda cyangwa se abarundi aho baherereye ku isi ikaze rero ku rubuga uri uwagaciro ndabashimiye cyane mwe mwese musangiza ibi bikorwa bagenzi bacu kugira ngo nabo babashe gukurira hamwe natwe twese ndabashimiye cyane ndagushimiye rero nawe mushyashya wowe uri kundeba cyangwa se uza kubona iyi life ndakwinginze ngo uyisangize bagenzi bawe kandi ukore nabyita ngo iki mbese ukore abone ku buryo mu minsi iza utazongera gucikwa n'ibiganiro bizasohoka kuko ntekereza ko niba ugwe ku kiganiro nk'iki ngiki ukaza gufata umwanya wo kukireba ari ukuvuga yuko hari ibintu ushaka kuvanamo bishobora kukugira akamaro ku buryo no mu minsi iri imbere mu biganiro bizaza uzabasha gukuramo ibintu by'ingenzi ibintu byagufasha ukabasha gutera imbere ukaba uwo waremewe kuba we ugakora icyo waremewe gukora hano ku isi ndabasuhuje cyane rero mwe mundeba munyandikira neza niba koko mwumva ijwi ryanjye kuko ndi gushidikanya yuko ijwi ryanjye rishobora kuba ritumvikana neza mwanyandikira aha munsi noneho nkabasha kuza gukomeza fite roho ituje ko muri kunyumva bitari ibyo ngibyo iki kiganiro naza kugisubika na mutari kunyumva asigaye nkazagikora ikindi gihe mwihangane munyandikira umunsi niba koko muri kunyumva reka ntegereze ho gatoya mwanyandikira aho munsi niba muri kumva ijwi ryanjye neza ritari gucika cika ndabona mutari gusubiza reka nkomeze ubwo ngubwo abaza kuza nyuma muraza kumbwira niba muri kunyumva neza ubigenze ute iyo ubuzima ufite ubu uburambiwe Iki ni ikiganiro sunikirwa gutanga kuko ni ibintu biba kuri buri muntu wese mu buzima mbere yuko ntangira iki kiganiro kuri wowe mushyashya nagira ngo nkwibwire nge ndi Ivete Ingabe umwari niko banyise nkaba ndi umuterambaraga w'umunyarwandakazi nkoresheje izi mbuga uri uwagaciro zigamije guhindura imitekerereze yacu kuko ari byo bizahindura ingiro zacu maze tukegera urumuri tukarabagira tukagera ku byiza bidufitiye akamaro kandi bifitiye isi akamaro kurundi ruhande nanga ibiganiro n'inyigisho bifasha cyane cyane abari mu rushako rwangiza Ikiganiro cy'uyu munsi rero ni ikiganiro kiza gufata kuri relation kiza gufata kuri finance kiza gufata ku buzima buri professionnel ha handi umuntu avuga ati ubuzima afite ubu ngubu munyihangane gatoya ubuzima afite ubu burandambiye ubuzima afite ubu burandambiye Sinzi niba muri mwebwe hari umuntu ushobora kuba warahuye n'ibi ngibi Sinzi niba nta muntu uzahura nabyo ariko kuri njyewe ni kenshi byambayeho mu buzima yuko ngera ku rwego numva yuko ubuzima afite bundambiye
hari bamwe muri twebwe muri makeya wa muntu uba azi icyo ari gukora azi imbaraga ze asobanukiwe neza yuko ibyo ari gukora ari byaremeye gukora aho ari ariho agomba kuba ari afite inzozi ngari zihuye kandi n'imbaraga uwiteka mushizemo bene uyu muntu usanga afite gucika rimwe na rimwe gucika intege cyangwa gushidikanya ibi biturutse mu kuti mu mbese nabyita ngo ikimu kutagira organisation mbese nziza mu mikorere ye cyangwa se biturutse mu kudasigasira igihe cye cyangwa se biturutse mu kuba wenda ananiwe akareba ibyo nuse inzozi muri make yaziri imbere ye akabona izo nzozi ni inzozi nini zimurenze akurikije uwariwe ibingi byose bikaba bituma ashobora gucika intege ariko uyu muntu muri makeya nabwo ari wa muntu uzasanga avuga ati ubuzima fite ubu ngubu ndi kumva mburambiwe niyo mpamvu uyu muntu muri nuze muri uyu munsi muri amasaha nta kintu we muvugaho kuko ikibazo cye aragisobanukiwe asobanukiwe ko gucika intege aho gucika intege bituruka no gushidikanya bituruka ko wenda bishobora no kuba bituruka kuri bya bindi yamenye kuri amagambo yabwiwe akiri mutoya yuko kugira ngo azagere ku bintu bizamuvuna icyo akaba ari igitekerezo muri makeya cyamugumyemo kugezana n'ubu ngubu akuze akaba ari muri iyo nzira asobanukiwe neza ibyo ari gukora asobanukiwe neza imbaraga zimurimo mbese ararinye naho ari asobanukiwe neza ko ariyo nzira koko yaciriwe gucamo atari yo nzira yiciriye ariko kubera cya gitekerezo mu butoya bwe yabwiwe n'uwamureze cyangwa n'abari bamuri iruhande kigahora kigaruka mu gihe uyu muntu ananiwe cyangwa yacitse intege bigakarushaho kumuca intege ikindi kibazo cy'uyu muntu nuko rimwe na rimwe atamenya ryari kugira balance hagati yo gukorera mu mbaraga za kigabo no gukorera mu mbaraga za kigore kuko iyo atarimo balance nabyo ni ibintu bimucinege ariko uyu muntu ntagera ku rwego rwo kuvuga ngo ubuzima burandambiye oya abari ku rwego rwo gushidikanya rimwe na rimwe kubera ibyo bintu kubera mbese nuse ibyo abona imbere ye cyangwa gucika intege uyu munsi rero shuti zanjye muhamagare bagenzi banyu kuko abacika intege bakumva ubuzima burabarambiye ni benshi tujya gushaka hirya no hino dushaka munuze kuri za YouTube tukajya gushaka tukajya gusoma ariko ni byiza rimwe na rimwe mu buzima kugira umuntu ubuzima bwarambiye kenshi akajya gushaka ubumenyi akaba ari ku nzira we asobanukiwe neza ko ari inzira yaremewe gucamo adashidikanya awo muntu akaza akubwira ibyo ugomba gushyira mu buzima bwawe kugira ngo uve kuri iyi etape y'ubuzima ugezeho nk'umunyarwanda kazi nk'umunyarwanda ndagusa nkwinginga ngo partage niba uri muri za WhatsApp niba uri kuri Facebook niba uri hehe sinzi imbugu urimo ugerageze kugira gusangiza bagenzi bacu kuko ibi bintu ni ibintu duhura nabyo kandi ibintu abana bacu nabo bazahura nabo nabyo kugira ngo batazagera ngo bagatusha le fond bakagera kundi kandi atari ngombwa mbere yuko kugera umuntu agera kuri etape aba yarabonye sinye ndetse iruhande rwawe muri babandi bagukunda hari baba barakongoreye cyangwa bakakubwira ati sha ako kazi uri gukora ukurikije ukuntu bagufata ukurikije ukuntu bakubwira bati iyo rororasiyo urimo ukurikije uwo muntu ukuntu ari kukwitwaraho ukurikije ukuntu uwo muntu akubwira ibintu ntiwagira gutya na gutya bati ayo mafaranga gutya kuri gukora na gutya na gutya uyashyira hariya na hariya sinye ko zimeze gutya ntiwabigenza gutya hari umuntu hari abantu itapi yanjye ya mbere ngiye kuvuga ni etape y'umuntu ubona sinye
nazisobanukirwe bakamubwira akabyumva ariko we ntabashe kubibona bene uyu muntu namubwira nti ntugere n'ikintu na kimwe wishinja nshuti yanjye ubuzima burahari buzaguha igihe cyo kugera ku rwego noneho ubasha kubona izo sinye nta kibazo na gito singombwa guhita ukurikira ibyo bakubwira byose ngo mbese uve mu byo arurimo mugiye muri wowe izo sinye ugihumi mbese nabyita ngo iki amaso yawe gihumye izo sinye utabasha kuzibona turamanutse tugiye ku rwego rwa kabiri urwego rwa kabiri noneho ni urwego rw'abantu babona sinye ibintu nibigenda neza yabibona noneho akavuga ati sishobora gukomeza gutya ubuzima ndikumva mburambiwe aba bantu urwego nirwo ngiye kuvugaho ariko akabavuga gutyo atazi buryo ki ibyo agomba gukora gusa amaze kurambirwa ubuzima arimo kuko abona sinye izi nizi aba bantu nibo ngiye kuvugaho nibo ngiye guha ibyo bashobora gushyira mu buzima bwabo ku buryo batagiye kuba abo ngiye kuvuga aha munsi hari abandi babona noneho izo sinye zirahari bakanga bagasa nkaho batazibona bagakomeza ubuzima kugezaho noneho batushije le fond bikamera nka ninuse ni hari umuntu wampaye histoire ndavuga nti reka histoire nange nzayibasangize ninuse ni histoire yinuse yigikeri bashize munuse mu mwisafuriya irimo amazi bashyira kuziko bagenda bacana umuriro gato gatoya uko bacana umuriro ugenda bitangira igikeri kiri alezi nta muriro cyumva uko bongera umuriro niko igikeri noneho kibasha kumva nuze kibasha kumva yuko kitamerewe neza gitangira kubabara gifite uburenganzira guhita gisota kikava muri yanuze muri yasafuriya ariko hari ikidasota kikigumiramo kugezaho umuriro bawongereye kikagumamo ahasigaye gigapfa aha ndi kuvuga uru rugero kugira ngo mubashe kubisobanukirwa ni imikorere munuze muri buno buryo iyo mikorere mbese icyo nabyita ngo iki iyo example aho ihuriye rimwe na rimwe ni nyitwarire yacu kuko ubanza kubona sinye mu gihe utabasha kubona sinye ni ukuvuga yuko uri ales ntabwo ufite ntagahinda mbese muri makeya nabyita ngo iki na pressi kuriho iyo atangiye kubona sinye ni ukuvuga ko muri makeya haba hari pressio yatangiye kuza ni ukuvuga ko muri makeya waba watangiye kubona uburibwe ushaka gusota ntabwo uri igikeri uri umuntu uzasota uti ibyo nibyo tugiye kurebaho ubushyuhe buri hano nabwo bwanteye amaso nshuti zanjye amaso arabyimba kubera ubushyuhe niko muri ino minsi umubiri wanjye uri gukora ariko hagati aho ngaho dukomeze ikiganiro cyacu nshuti yanjye iyo ubona sinye nuko sinye ushaka uvuga uti ubuzima bwanjye ubu mfite burandambiye utazi buryo ki ushobora gukora ugomba kubanza gusobanukirwa yuko twese turi imbaraga kandi ibituri iruhande ari imbaraga zitigita ariko yuko dufite ubushobozi buhambaye bwo kubasha guhindura izo mbaraga
ziri ari imbaraga mbi kuko ahantu hose ari crise naho uri iyo uri mu buzima ugiye cy'ubuzima nk'icyo ngicyo ni kuvuga ko uba uri muri crise ahantu hose ari crise haba hari ntuze energy negative ni ukuvuga ko icyambere ugomba gukora ari uko ubanza guhindura izo mbaraga ziri negative ukazishyira mu mbaraga ziri positive. Ikintu cy'ambere ugomba gukora unyumve neza. Murabizi ikinyugunyugu kugira ngo kibe ikinyugunyugu kibanza kuba sheniye. Sheniye irabanza ikajya muri koko ikamaremo igiye kingana gutya na gutya kugira ngo isabe cyakinyugunyugu kiza gifite amabara meza kiguruka twese tureba akanyugunyugu. Ikintu cy'ambere ugomba gukora nuko nkuko nabivuze ahuri ugomba kubanza guhindura imbaraga mbizi hari ukazihindura mu mbaraga nziza. Ubikora gute? Wendi bintu tudashobora kuza kumvikanaho ariko ibintu bikora. Ahuri sinzi niba ufite icyumba cyawe bwite. Cya cyumba ujya kuruhukiramo, cya cyumba cy'amasengesho, cya cyumba ukorera meditation, hahandi hari biro sinzi ahana hariho. Cyangwa wenda ntaho ufite tubyihorere ibyo byose. Ikintu cy'ambere ugomba gukora nuko ubanza gukorganiza ibintu byawe. Buri kintu cyose ukagishyira mu mwanya wacyo kugira ngo esprit yawe igire na byitangwa iki ikreye umwanya uze kubasha kubona umwanya gukora ibyiye gukurikiraho ngiye kukubwira. Numara kuorganiza ibintu byawe buri kintu cyose ibintu byose bitandaraye urajya mu kintu bita na byitangwa iki ni nettoyage yahuri. Uranetwaya inzu uburyo buri physique ibyo nubirangiza urakora icyo bita purifier ni uburyo buri spirituel gukugira gupurifier inzu ubikora mu buryo bwo kugira ngo wirukane imbaraga mbi zirimo kandi ugakora no mu bundi buryo bwo kugira ngo winjize imbaraga nziza ahuri. Kubashaka yuko nzabibasobanurira neza munyandikira munsi kugira ngo nzabasobanurire ukuntu ibi bintu bikorwa. Ibi bintu iyo umaze kubirangiza uragenda noneho ukajya mbese ukajya ahantu hatuje bishatse kuvuga yuko uri izora witandukanya n'abandi ugafunga bya bindi byose byakurangaza ugafata igihe runaka cyo kubanza kwihuza nawe bwite. Mbisubiremo iyo uri mu bihe nk'ibi ngibi benshi na benshi iyo ubuzima bukurambiye ikintu itukora ni ukujya gutabaza abantu kujya kwiyambaza abantu kujya gushaka inama zo hanze ntago ariko bigenda ahubwo uhita wiyizora ukabura. Kuki ugomba kwiyizora? Ni ukugira ngo ubanze kwihuza nawe bwite ahasigaye wibaze buryo ki wabashije kugera kuri uru rwego ukibwiza ukuri ukafata urupapuro n'ikaramu ukandika nizihe point faible zawe ni ibihe bintu ugomba guhindura kuko mu kugira ngo ugire ubuzima nk'ubu ngubu urambiwe hari ibintu ntekereza ko wakoze bitandukanye mu by'ukuri n'uri we wifuza gukora ukundi. Ibyo bintu urabyandika kuko urabikeneye kugira mu rugendo ugiye gutangira mu byo tugiye kuvuga mu mwanya. Nyuma yaho urandika nanone ku rupapuro le point positif ibintu se ufitemo imbaraga te capacité
numara ibyo ngibyo kubirangiza ni wowe kwibaza uti njyewe Ivete Ingabe umwari wagiye ntekereza yuko nge ndi kujya mu majyaruguru nkaba nisanze ndi kujya mu majyepfo nkaba narabanje ntarabanje kubona ko hari ibyapa byabiri ku muhanda binyereka ko ndi kujya mu majyepfo kugeza nisanze mu majyepfo noneho mbashije kubona ibyapa ntangiye kubisoma niki cyabaye niye kamera iri muri njyewe ngomba guhindura nibihe bintu nzi neza ko ndi ndese ndi umuntu manipulable birashoboka ese ndi umuntu hypersensitive ku buryo mpfa kugenda mu bintu ibyo aribyo byose nibihe bintu noneho ngiye mbese muri njyewe gukora ukundi noneho munsi ugashaka ikindi kintu kivuga gutya nubuhe buzima kubuzima ndahangaha ndi kubona nageze mu majyepfo nubuhe buzima nifuza ukabwandika ibyo wifuza urabyandika ubu buzima buretse gatoya ubu buzima nifuza buzaza buhuye n'umuntu umeze gute ibi bintu urabyandika byaba ngombwa ukabishakira amafoto ukabinshirira hahantu hawe hawenyine ubona buri munsi byaba ari muri ya salle de bain iruhande rw'inuze rwa miroir yawe bwaba ari kuri cyagikuta iruhande rwa cyagitanda cyawe byaba ari kuri ya biro yawe ukoreraho ukagenda wo mbese uhashyira ibintu bikwibutsa wa muntu mu byukuri wifuza kuba we uko azaba meze ndetse n'ubuzima azaba afite mu gihe utihaye uburenganzira bwo kwandika ibyo bintu ahantu mbese ngo ukore niyo shusho y'uwo muntu ubwo buzima wifuza kuko ibitekerezo byawe mbese nabyita ngo iki imaje bishobora gukora ushobora kwigira ubuzima bw'ukuri mu gihe utihaye uburenganzira bwo kubishyira ahantu ngo mu gitondo ubashe kubibona ngo ni mugoro wa mbere yuko ujya kuryama ubashe kubibona shuti yanjye uzakomeza ugume kuri iyo nivo uriho kandi ntabwo ariyo ugomba kugumaho ukurikije ukuntu watangiye ukura imbaraga mbi ahuri winjiza imbaraga nziza ahuri ukuntu wizoye ugafunga ibintu bitari ngombwa kugira ngo wihuze nawe wibaze mu byukuri icyo ushaka kugeraho mu buzima nago nkubajije ngo niki abo babyeyi niki abo hanze bagusaba kuba cyo wowe ubwawe nk'umuntu niki wifuza kuba cyo nyumuka zagira icyo umarira abo babyeyi nyumuka zagira icyo umarira sosiyete nubuhe buzima ubasha gushushanya umva ukuri ku mutima ariko hariho situation urimo ahangaha ukabona bidashoboka ariko bikugarukamo shushanyiriza ugende unace ahantu amafoto ubishyira ahantu hawe hari sacré ahasigaye uwo muntu ubona ugomba gusa na mbese n'ubwo buzima unyandikire ibintu bya ngombwa urebe kuri côté mental côté physique côté émotionnel mental physique émotionnel urebe buryo ki uyu muntu ibyo akeneye ku buryo azaza ahura na wa mbese na wa muntu uri muri bwa buzima runaka wowe wifuza kugeraho.
Sinzi na muri kunyumva musobanukirwa nshuti zanje. Mumbwire na muri kubisobanukirwa neza. Muri kubisobanukirwa neza ngo nkomeze. Ndikubona mutari gusubiza. Nagira ngo mbahe urugero rutoya rw'ubuzima bwanje. Mu myaka nka 15 ishize byabaye mu buzima bwanje ngombwa yuko nanjye ngira kuri iyi etape. Ibi bintu ngerageza kubishyira mu bikorwa. Ikosa ntabwo navuga ko ari ikosa, ariko ni ibintu byanyigishije ahantu narindi. Ntabwo ari ahantu nagombaga kuba ndi. Nanje nari aho hantu mu majyepfo kandi nagombaga kujya mu majyaruguru. Amahirwe nagize nge nuko mu byukuri nari mfite inzozi ku mutima n'intego. Ariko aho narindi n'abandi iruhande ntabwo bari abantu bashoboraga kunge mese nabyita ngo iki bashiragamo imbaraga nari nkeneye ngo ikindimo kibashe gukura nkuko bigomba. Nibwo nafashe igihe nk'iki ngiki nanjye ndicara ibintu nk'imi ngibi mbishyira kunuze ndabishushanya. Ndetse yewe kurundi ruhande ikintu ntegeze nkubwira nuko ugomba kukugira kwandika ibigwi byawe ukurikije aho wivanye naho wigejeje ubu. Ubwo butwari, ubwo bugwaneza, ibintu byose mbese byose bikuranga ukabyandika, ndetse ukandika na bya bindi bizaranga uko wa muntu azaba yumva ameze, bizaranga wa muntu afite bwa buzima ukabishyira hano. Narabifashe ndabyandika, ahasigaye bimwe kubera kutamenya icyo gihe ntabwo nari nsobanukiwe neza, bisobanukiwe neza nk'uko angandi kubibasobanurira. Ndagenda noneho ngiwe uretse naho naryamaga ngenda mbishyira muri toilette, nabyitaye ni muri toilette. Rimwe haza abantu kunsura, umwe ajya muri toilette aho naye namanitse ayo magambo. Gusa nge kuko nari nsobanukiwe, niyo mpamvu mbabwira igihe cyose mujye musobanukirwa nawe mushyize ibirenge byanyu n'abantu bahari mwe kugendera mu matiranga mutima cyane. Nari nsobanukiwe abantu bari bandi ruhande yuko atari abantu turi mu bitekerezo bimwe kandi atari abantu shobora kubwira zanzo zizindi ku mutima, atari abantu shobora kubwira zanego zindi ku mutima. Icyo gihe nari nsobanukiwe kandi neza muri Bible ahantu bavuga histoire ya Yosefu, bishatse kuvuga yuko nuvuga muri makeya mu buzima uwo wifuza kuba we, nuvuga muri makeya mu buzima wa muntu Uwiteka yakweretse uzaba we. Ibyo bintu nari mbizi, yari ibintu nari nsobanukiwe. Noneho ngiyewe ndagenda nandika ya magambo yose ansubizamo imbaraga anyibutsa uko wondiwe, ariko kuko nari nsobanukiwe abandi iruhande nyashyira mu kimuri ururimi rw'iwacu. Abandi iruhande ntibashobora gusoma ururimi rw'iwacu. Umwe muri bo agiye muri toilette abona ntuza amagambo yose nanditse, arasoma akumva ntasobanukirwa, arasohoka agenda abwira mugenzi we ati niko ati biriya bintu byanditse muri toilette ni ibiki. Mugenzi we aramusubiza ngo ni inzira iyobora abayobye. Aramusubiza ngo ni inzira iyobora abayobye. Ngo iyo umuntu yayobye araza kwicara ari muri toilette agasoma biriya bintu akamenya iyaje. Nahise mvuga Uwiteka Nyagasani, mu izina rya Yesu, mwisari imbaraga nyinshi,
No, kuvuga ko muri makeya n'abari bandi ruhande bari basobanukiwe neza yuko muri make nanje nayobye. Nahise mvuga nti bini hatari. Aha sahantu shobora gukurira. Ibishatse nshaka kukubwira yuko izo ntego zawe uwiteka nkuko aziguhaye zikaba ku mutima. Ziguma zisinziriye ku mutima wawe. Ibyo ni ibyawe n'uwiteka. Ntabwo uzaba we umuvuga. Ahubwo nkuko nkunda kubivuga, ushaka information. Zikujyana kuri wa wundi wifuza kuba we. Ntabwo uzaba we avugwa. Kuko na Bibiliya itwereka histoire ya Yosefu. Nyuma yaho ngaho iyo umaze kwandika ibyo bigwi byawe, iyo umaze kubyandika ahantu ushobora kugira kubibona, ahantu ubibona mu gitondo kenshi ashoboka, ukabasha kubibona uko ubibona kandi ukagira ukabivuga, ikintu kiba nubwo muri makeya nkuko nababwiye wandika uko wa wundi wageze kuri zanzuzi azaba meze ukabyandika. Ni ukuvuga wandika ni plan final, ariko wandika mu gihe ikingiki muri galeri urimo mu buzima nk'ubu ngubu utazi mbese utazi urimo kujya ubyandika ibyarangiye, ariko ukabyandika muri ubu ngubu. Uri kumva muri makeya biba bitandukanye mu byukuri n'ubuzima ufite. Uko ubisoma, uko urangurura ndumukire, kandi muri makeya wareba muri portemone yawe nta namafaranga icumarimo, wareba muri portemone yawe nta n'ibihumbi 20 ndumukire. Uko ubisoma niko ubwonko bwawe bugeraho ngaho bukemeranywa nawe yuko ibyo usoma ariko biri, ugatangira gutigitira mu mbaraga za wa wundi uzaba we utari wabawe. Ibi bintu nanuze na ninde wabivuze di ni Einstein yaravuze ngo ihuze na wa wundi nimba n'umutigitiro ya wa wundi ukuri kumbese wa wundi wifuza kuba we uzaba we. Iyi ni formule ye. Uzaba we. Bishatse kuvuga yuko kwihuza nawe yavugaga ni ukubasha gusoma, kubona ya magambo ukayasoma kugeza aho ubwonko bwawe bwemeranyijwe nawe bwite yuko uri uwo nguwo uri kubona kandi uri aho ngahuri, ugatangira kugira imyitwarire n'imitekerereze ya wa wundi uzaba we. Utangira gutigitira muri we. Uko utigitira muri we niko utangira gushaka kugira ibyifuzo, gushaka ubumenyi, gushaka mbese ubuzima buhita buhinduka muri makeya, butuma umera nka wa wundi mu by'ukuri uri munuze mu nzozi zawe, uwo ngo wifuza kuba we. Iyo amaze kwandika uwo wifuza kuba we, wamaze kumushyira ahantu, wamaze kumushyira mu mafoto, wamaze gushyira ahantu ku ruhande ugenda, nababwiye ko ngenda agendaga nomeka ahantu hose kandi n'ubu ngunda cyabikora ni inzira ntarambika, ugenda womeka ahantu hose impapuro zikwibutsa uwuriwe, kuko Satani azaza kumvishe n'abakuri iruhande bazi bakumvishe ukuntu ibyo bintu udashobora kubigeraho, ukuntu uri umusazi, ukuntu ugomba gukorana nk'uko abandi bose bakora. Nawe uve mu nzira Uwiteka yaragiye kugushyiramo, ugende ukora ibyo abandi bakubwiye kuko ubona ko ariko abandi bakora. Kandi mutararemewe iki gukora bimwe, mutararemewe iki kuca mu nzira imwe. Ibyo bintu iyo wamaze kubirangiza, ikintu gikurikiraho nuko ureba uwo muntu wifuza kuba we n'umuntu ufite ubungubu, n'iki kintu uyu muntu ufite ubungubu akeneye kugira ngo azabe
wa wundi wifuza kuba we uri mu nsozi zawe wa wundi washize hahandi ese byaba ari yuko ugomba gusubira mu ishuri kiga kuko hari abantu bibwira yuko bize bakiga ibyabyeyi bababwiye kwiga bakigira yuko ibyabyeyi babagiriyemo inama kwiga ari byo bizabagira uwo baremewe kuba we kandi ibintu bitandukanye bakabarize ariko imbaraga bakoreramo zikaba zitandukanye n'imbaraga koko zibarimo hari abantu benshi basunikirwa gusubira mu mashuri hari abantu benshi basunikirwa gufata amakuru kuko iyo ugeze kuri etape urebe uwo mugabo w'agaciro urahangaha mu buzima nk'ubwo ngubwo bwa murambiye ukareba wa mugabo w'agaciro ushaka kuba mu myaka 5 ukareba icyo bisaba biba ngombwa yuko hari igihe biba ngombwa yuko usubira mu ishuri hari igihe biba ngombwa ko ufata amakuru hari igihe biba ngombwa yuko kintu ngiye kubabwira noneho biba ngombwa yukurema hari igihe biba ngombwa yuko urema uko kurema kaba ariko kuzagukuraho ngaho konyine ndasubiremo hari igihe biba ngombwa ko urema ibi bintu nzabivugaho muri life izakurikira ku cyumweru saa 8 kuko kurema hari icyo bigukuramo naho bikujyana abamiliyarderi benshi mwumva ni abantu batushije le fond bavanywemo n'iki nuko baremye kandi nuze creation ni nuze ni acteur le plus important de l'univers niyo mpamvu ubundi umuntu wisanze muri situation nk'iyi iyo yamaze gukora iyo nettoyage yamaze kugira mbese kwibona mbese gushushanya ubuzima ashaka areba buryo kiniba aho ari aho ngaho adashobora kugira icyo arema niba adashobora kugira icyo arema mu bintu uwiteka muri iyo situation arimo mu bintu witeka mushyize ku ruhande ni ukuvuga ko umuntu agomba gusubira mu ishuri agakomeza wenda amasomo cyangwa agahindura agafata andi cyangwa se agafata amakuru ku ruhande kugira ngo azabashe kurema ibyo bintu ni njyewe babwiye kuko nicyo ni kurema niyo sinye ya mbere igaragara muri Bible kandi iyo sinye ya mbere uwiteka yakoze urarema cyangwa usubire ku ishuri cyangwa ufate andi masomo yo kongera ubumenyi ubundi ugire agenda irimo ibyo ushaka kugeraho buri munsi irimo kandi wakoze nuse planning ni ayahe masaha ni mu gitondo se cyangwa ni nimugoroba na ayahe masaha mu byukuri wifuza kuza kwiyungura ubumenyi gushaka ibyo uwo muntu akeneye kugira ngo azabe uwo nguwo muri makeya yashushanyije ubundi ibyo bikurikiyeho nuko ubasha kwikonekta n'abantu ubona bagusubizamo imbaraga n'abantu ubona bakwespira kuko muri iyo nzira uri kugenda wege umbese muri iyo nzira ugenda wegera wa wundi wifuza kuba we ntazabura ibintu biza biguca imbaraga
kugira ngo izo mbaraga ziba ubashe mbese kuzisimbuza imbaraga izo mbaraga mbi ubashe kuzisimbuza imbaraga nziza, nuko uzabasha kuba ufite ibintu soma cyangwa kuba ufite ibintu wumva cyangwa kuba ufite abantu kurikira bagusubiza imbaraga ku buryo utaguma huri cyangwa utareka ibyo warurimo. Kurundi ruhande ukiha uburenganzira bwo gufata igihe cyo kugira mbese cyo guhinduka cyo kubasha kugera kuri wa wundi wifuza kuba we utirukanyishije ibintu, kuko nta muntu ufata decision iyi niyi cyangwa uva ku muntu A umeze gutya ujya ku muntu B ugomba kumera gutya bikorwa mwisaha munuze mwisaha nkibishoboka. Ni ibintu bifata igihe kinini, kuko nawe ubwawe bwite ubugomba guhinduka byaba mu mitekereze byaba no mu mikorere, ubugomba guhinduka kugira ngo uzabashe kuba wa wundi wifuza kuba we. Ninuze nabyitanga iki ni hindagurika dikomeza unagenda unakura. Niyo mpamvu ari ngombwa kwiha igihe, ntugendere kuri speed z'abandi, ukiha igihe koko cyo kushaka bya bindi byose ukeneye kugira ngo uzabashe kuba wa wundi wifuza kuba we mu myaka nk'itanu, kugira ngo ubashe guhindura iyo mitekerereze, kuko nuzajyana imitekerereze niyo ufite ubu ngubu. Kuko nuyijyana nibwira ngo niyo ujyanye uzongera mbese ugire mu mankizi ngizi ugiye muri situation nkingiye yo kumva noneho yo kumva urambiwe nanone, kandi si byo bintu mwifuriza. Shuti zanje, simbifuriza yuko abasa mbese afite abana cyangwa abazagira abazabyara mu minsi iri imbere umwana wawe azakubaza ati cyangwa ari kukureba ubu ngubu uri muri situation nk'iyo ngiyo akazakubaza ati papa cyangwa mama muri kiriya gihe cya crise mu buzima bwawe wabigenjeje ute, na ukamusubiza uti cyangwa akazumva n'abana ati iso muri cya gihe cya crise yahise ajya kwinywera inzoga umusinzi, mama wawe mu gihe cya crise yahise ajya mu bintu bimeze nka nuse nka depression agira depression, mama wawe mu gihe cya crise yafashe amafaranga ajya kwigurira ibintu bihenze bitandukanye n'ubuzima na niveau y'ubuzima twebwe turiho. Mama wawe muri cya gihe cya crise yicaraga inyuma ya televiziyo ari kwirebera Netflix. Ibyo bintu sibyo mbifuriza shuti zanjye. Niyo mpamvu nguhaye kino kiganiro ngurebe niba hari kintu cyakumarira, hari ibintu wahindura ku buryo ubuzima ufite ubungubu butazaba nk'ubuzima ufite uzagira mbese uzawufite nyuma y'imyaka itanu, kuko nta kibabaje. Aha ni kuri navuze ko ari kuri etape ya wa muntu ubona sinye ariko atazi ikintu ashobora gukora. Hari abagira noneho kuri bagera kuri etape yo munsi barabonye sinye bakirengagiza bagatusha lofon biteye ubwoba. Aha ni hahandi usanga umuntu yaragize kubera kutamenya ikintu cyo gukora, nawe yagiye akanywa inzoga. Kandi iyo umuntu atushije le fond ubusanzwe ni ibintu bibiri biba, umuntu afite kwiha uburenganzira bwo gukomeza kuryama aho ari cyangwa akafite uburenganzira bwo kwikura aho ari n'umujinya mwinshi n'agahinda kenshi agahindura ubuzima bwe total. Aho niho nababwiye haturuka babandi ujya kubona ukabona umuntu wa wundi wo mu byondo, wa wundi mwakinanya ahantu, wa wundi mwiganye warushaga ubwenge
ukumva ngo agise ubuzima bumeze gutya na gutya hanyuma nyuma y'imyaka nk'icumi ukajya kubona ngo boom ni umuntu ugutunguye aje ari undi muntu utasobanukirwa uvuga mu bundi buryo utasobanukirwaga utasobanukirwa kubera iki yabashije gusobanukirwa yuko aho hanari nashobora gukomeza kuryama afite uburyo bubiri ntugupfa gukomeza kuryama aho ngaho cyangwa se gufata muri twatubaraga dukeya tumusigayemo akihingagura buceke niyo mpamvu nababwiye nti uri izora ugafata umwanya wawe kwibera muri koko yawe ukazimya byose ukidevelopa mu mutuzo ukaza bam bakavuga a ukumva a nawe nabuga bari kuvuga nturi kwisobanukirwa wavuga b nabo bwawe ntabwo ari gusobanukirwa b uri kuvuga kuko kubera iki kuko wafashe igihe gihagije cyo kugira cyo gutransforma uwo muntu uri we ubu ngubu umujyana muri wa wundi wibikira iki wibike yanzozi ya izawe ku mutima wishakira iki wishakira information ukeneye mu mutuzo karma utavuga amagambo menshi utiyerekana cyane mu mutuzo mu myaka iyi wa wundi watobaga ibyondo ahanaha wa wundi wavukiye ahantu gutya na gutya na gutya wa wundi tutamwishura utaruse ubwenge wakoperaga ngo ni gutyo umuntu agenda yirema shuti zanje mwireme nakibi aho kugira ngo umwana wawe azakubaza ati byaye bimeze bitu mubwira uti nagize depression uzamubwira uti mwana wanje ati ntago warubizi ati corona igihe cya corona uzi ibintu nakoze naremye iki nakoze ibi nibi nafunguye iduka niri nyuma yaho nanditse ibi nibi nagize nanditse umuvugo uyu n'uyu mu gihe cya corona nabyo byari igihe cya crise hari abantu benshi iki gihe mbese cya corona dufungiranye corona yakubise igashyira hasi ariko badufungura bagahita mbese nabyita ngo iki ni bahigahita abandi bantu tutatekerezaga banze kugira gukomeza kuryamaho bawe bari bahita basobanukirwa yuko bagomba kugira gute kurema kandi ko ibi bihe bya corona bishe kubigisha gukorera mu bundi buryo ibi nabivuga bikaba ibintu birebire gusa nizere yuko ibyangombwa mbashije kubibaha niba ntabitanze ubu ngubu icyumweru gitaha saa munani nzakora indi life nayo ivuga ku bantu bageze noneho aho ngaho hatsi kundibo ukuntu nabo twabafasha mu kiganiro kimeze nk'iki ngiki munyandikire aho munsi niba mwifuza koko ko icyumweru gitaha nzakora icyo kiganiro kimeze gutyo kizafasha noneho babandi bageze munsi bakomeje bakirengagiza ibyo bari kubona kugezaho batushije le fond kuko nabyo bibaho bitewe n'ahantu umuntu ashobora kuba ari abantu bagendana ushobora guhuma ubuzima ufite bushobora gutuma uhuma ku buryo wirengagiza sinye y'ibyo y'ubuzima ufite y'ibyo uri kubona ukajya kwibona ukisanga waratushije le fond utabasha kubyuka ngaho rero mugende ndabinginze mugende mushyiriraho ngaho uwo muntu kandi nkuko nawe babwiye mu ndebere kuri côté mental kuri côté spirituel
kuri côté énergétique kuri côté émotionnel uwo muntu ugende uwo mugabo w'agaciro urebe ibintu agomba guhindura cyangwa ibintu wamwongerera kuburyo azagira balance muri ibyo bintu bine maze kubabwira ahasigaye akazagenda sanganira ubuzima busanganira muri makeya umuntu uhuye nabwo kuko ubwo buzima wifuza ntibushobora na rimwe kuzaza busanganira umuntu udahuye nabwo ubuzima buzakura kuburyo nutabyubahiriza uzagenda rwose bizagufata igihe kinini kuko utari kubyumva cyangwa utabisobanuye cyangwa udashaka kubyubahiriza bizafata wenda igihe kinini kugira ngo ubwo buzima wifuza uzaze guhura n'uwo muntu mu byukuri ufite balance muri ibyo bintu bine uko maze kubivuga mental spiritual physique energetique mugire umunsi mwiza ndabakunda musangize bagenzi bacu e-life ishobora ko yabaye nini cyane ariko nta kibazo ngiye binteye bintera kuko nzi neza yuko hari abantu benshi ifasha hari abantu benshi ivana kuri A ibajyana kuri B hari abantu benshi izamura hari abantu benshi yunga hari abantu benshi isana hari abantu benshi ihumuriza ndabakunda cyane naho mu kiganiro gikurikiye.